Yesu ashimwe. Ndabaramukije cyane mu izina rya Yesu, kandi nishimiye Imana ko duha mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Nuko ndagusaba kugira ngo uhuguke mu mutima kandi usengere umutima cyane, kugira ngo ubwo ari umwanya w'ijambo ry'Imana iduhe n'umwuka wayo kugira ngo ari uridusobanurira, kuko niwe musobanuzi waryo, niwe ubasha kuritwigisha by'ukuri. Ndetse reka tubanze dusenge. Mwami Imana yerikiranuka mu byo wacu dukunda, tugushimiye ko duha mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe, izina rye rihabwe icyubahiro. Twongeye kwishyira mu biganza byawe kuko twifuza kuyoborwa nawe, twifuza ko udusobanurira ijambo ryawe tukamenya uko dukwiriye kwitwara muri kino gihe cya none. Tubyambaye ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuganira ku magambo avuga ngo urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki kandi n'iki kiguhangayikishije? Turifashisha amagambo ari mu gitabo cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere. Tubona igitekerezo cyo kuvuka kwa Samweli. Haranditse ngo hari umugabo w'iramatayi Musofimu mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu witwaga Elukana mwene Yerohamu mwene Elihu mwene Tohu mwene Sufi w'Umwefurayimu, kandi yari afite abagore babiri. Umwe yitwaga Hana, undi yitwaga Penina. Niwe wari ubyaye, ariko Hana yari ingumba. Uwo mugabo yajyaga ava mu mudugudu w'iwabo ku mwaka utashye, akajya i Shilo gusenga no gutambira Uwiteka nyir'ingabo ibitambo. Kandi bene Eli bombi, Hofuni na Finehasi, abatambyi b'Uwiteka, niho babaga. Umunsi Elukana yatambaga ibitambo, yendaga imigabane akayiha umugore we Penina n'abahungu be n'abakobwa be, ariko Hana yamuhaga ibiri kuko yamukundaga. Ariko rero Uwiteka yari yamuzibye inda ibyara, kandi mukeba we yajyaga amubabaza cyane akamutera agahinda, kuko Uwiteka yari yamuzibye inda ibyara. Uko niko umugabo we yagenzaga uko umwaka utashye, kandi iyo yajyaga mu nzu y'Uwiteka, mukeba we yamubabazaga atyo. Nicyo cyatumye cyamurizaga akanga kurya. Maze umugabo we Elukana amubaza ati, urarizwa n'iki Hana? Niki kikubuza kurya kandi niki kiguhagarika umutima? Mbese sinkurutira abana b'abahungu 10? Aya magambo niyo tugiye kuganiraho. Urarizwa n'iki? Niki kiguhagaritse umutima? Muri iki gihe cya none abantu bahagaritswe umutima n'ibintu byinshi bitandukanye. Bahagaritswe umutima no kuba amashuri yarahagaze, abana batiga. Bahagaritswe umutima no kuba akazi karahagaze. Bahagaritswe umutima no kuba mbese bashonje, babura icyo bambara, amafaranga ntakiboneka. Ikibazo ni iki ngiki. Mu bantu barira bose, wowe urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Iki gitekerezo kiratangaje. Turabona mu mugabo witwa Elukana ngo yari afite abagore babiri. Ku murongo wa 2 ngo yari afite abagore babiri. Umwe yitwaga Hana kandi undi yitwaga Penina. Penina niwe wari ubyaye, ariko Hana yari ingumba. Ibi birimo umugani, kuko aba bagore bahwanye n'imitima ibiri. Bibiri tubwira iby'imitima ibiri. Tubwira iby'imitima ibiri iyo dusomye mu Abaroma igice cya 8, turasoma ku murongo wa 6 n'uwa 7. Wa 6 haranditse ngo umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Imitima ibiri, umutima wa kamere n'umutima w'umwuka. Elukana ngo yari afite abagore babiri, kandi umugore umwe yari abyaye, undi yari ingumba. Ariko abagore ibyabo bimeze nk'umugani, kuko bashushanya umuntu ufite imitima ibiri. Bashushanya umutima wa kamere, agashushanya n'umutima w'umwuka. Ijambo ry'Imana ryaratubwiye muri Yakobo, riratubwira muri Yakobo igice cya 4, Yakobo igice cya 4 ku murongo waho wa 8 ngo mwegere Imana nayo izabegera. Yemwe banyabyaha nimukarabe,
namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima, mubabare, muboroge, murire, ibitwenge byanyu bihinduka kuboroga, ibyishimo bihinduka agahinda, mwicishe bugufi imbere y'Umwami Imana kuko ari bwo izabashyira hejuru. Ikibazo urarizwa n'iki wowe? Wowe urarizwa n'iki? Ijambo ry'Imana ratubwira ngo yemwe ab'imitima ibiri, ngo mubabare, muboroge, murire, ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga, ibyishimo byanyu bihinduka agahinda. Kubera iki? Kubera iki ijambo ry'Imana ribwira ab'imitima ibiri ko bakwiriye kuba barakaboroga? Twasomye hariya ngo Penina yarabyaye ariko Hana yari ingumba, ntiyabyaraga. Mbese hari ahandi Bibiliya itubwira iby'umuntu w'ingumba? Reka dusome muri Abagalatiya, mu rwandiko rwandikiwe Abagalatiya, rwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya, turasoma igice cya 4. Reka dusome wenda duhereye ku murongo wa 21. Sara na Hagari bari ibitekerezo by'amasezerano abiri. Umurongo wa 21 yanditse ngo abashaka gutwarwa n'amategeko nimumbwire, ntimurasobanukirwa n'amategeko. Byanditswe yuko Aburahamu yari afite abahungu babiri, umwe ari uw'inshoreke undi ari uw'umugeni. Bivuze ngo Aburahamu nawe yari afite abagore babiri, yari afite inshoreke akagira n'umugeni. Uw'inshoreke yavutse nk'uko iby'umubiri bigenda, naho uw'umugeni yavutse ku bw'isezerano ry'Imana. Ibyo birimo umugani, kuko abo bagore bameze nk'amasezerano abiri. Rimwe ryavuye ku musozi wa Sinayi ribyarira ububata, iryo niryo regeranywa na Hagari, ariwe kandi ugereranywa n'umusozi wa Sinayi wo muri Arabiya, kandi usobanurwa ngo Yerusalemu ya none, kuko iri mu bubata hamwe n'abana bayo. Ariko Yerusalemu yo mu ijuru ariyo mugeni, niyo mama wa twese. Kuko byanditswe ngo ishime ngumbi itabyara, tera hejuru uvuge cyane utaramukwa, kuko abana b'inyungwakazi ari benshi baruta b'inkundwakazi. Ibi bintu birakomeye. Abana b'inyungwakazi ngo nibo benshi baruta b'inkundwakazi. Ubundi mu Kinyarwanda iyo umugabo yabaga afite umugore w'umugeni yashatse rwose, noneho akaza kumuharika, usanga umugore muto we yashatse bwa kabiri ari wakunze cyane akamukundwakaza, akitwa inkundwakazi, yitwa inkundwakazi. Noneho wa wundi mukuru akitwa inyungwakazi. Inyungwakazi ni uwo adakunze cyane. Noneho yaravuze ngo kuko byanditswe ngo ishime ngumbi itabyara, tera hejuru uvuge cyane utaramukwa, kuko abana b'inyungwakazi ari benshi baruta b'inkundwakazi. Arishimira ikize kandi atabyara, ngo ishime ngumbi itabyara, tera hejuru utaramukwa. Utaramukwa utabyara ishimira iki? Mbese buriya Hana yari kujya kwishima kandi atabyara, ahubwo Penina ari wabyaye? Nababwiye ngo abagore bashushanya imitima ibiri, umutima wa kamere n'umutima w'umwuka. Kandi Penina wabyaye abana benshi ashushanya umutima wa kamere, ndetse Hana utaramukwa, utarabyara, wari ingumba, ashushanya umutima w'umwuka. Ariko iri jambo nshaka ko tuza kwigarukaho, ngo ishime ngumbi itabyara, tera hejuru uvuge cyane utaramukwa, kuko abana b'inyungwakazi ari benshi. Inyungwakazi ninde? Kandi inkundwakazi ninde hagati y'aba bagore uko ari babiri? Inyungwakazi ni Penina, ni utarukunzwe. Hana niwe wari inkundwakazi. Ariko Hana nubwo ari inkundwakazi, ni utaramukwa, ni utabyara. Uko niko bimeze ku bantu benshi uyu munsi wa none. Yesu ashimwe. Nagira ngo ukanguke wite kuri iki kintu. Abantu benshi umunsi wa none bumva bakunze iby'umwuka, bakumva rwose babiha agaciro, bakumva barifuza kuzajya mu ijuru, ariko bajya kureba bagasanga umutima badakunda, umutima w'inyungwakazi, uwo mutima ugereranywa na Penina, niwo ubyara abana benshi, umutima wa kamere. Abagalatiya igice cya 5 umurongo wa 16. Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Ni imitima ibiri, umwuka na kamere.
kuko kamere yakira ibyo umwuka yanga kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa n'amategeko. 19. Dore imirimo ya kamere iragaragara ngiyi: gusambana, gukora ibiteye isoni, iby'isoni nke, gusenga ibishushanyo, kuroga, kwangana, gutongana, ishyari, umujinya, amahane, kwitandukanya, kwirema ibice, kugomanwa, gusinda, ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Paulo arabironda biba byinshi kugeza ubwo atabirangiza, avuga ngo n'ibindi bisa bityo. Hariho n'ibindi byinshi. Abana b'inyungwakazi ni benshi. Umutima wa kamere umuntu adakunda ni uri mujyana ubyara abana benshi, ni uri mugaragaza imirimo myinshi, ariko umutima w'umwuka uragaragaza imirimo mike. 22. Ariko imbuto z'umwuka ni urukundo, ibyishimo, amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka. Nibyo bikeya ubigereranyije. Ukisuzuma mu mutima wawe ukajya kureba ugasanga nubwo ukunda iby'umwuka, nubwo wumva ushaka ijuru, ariko wajya kwireba muri wowe ugasanga ahubwo imirimo ya kamere n'imwe iba myinshi muri wowe. Gutongana nibyo bizamuka, ishyari nibyo bizamuka, ibiganiro bibi nibyo bizamuka, kureba amafilime mabi nibyo bizamuka, urwangano, ukagenda ukanga umuntu kugeza ubwo wumva umuntu ukumva urwaye inzoka zikajorora mu mutima umubonye, ukananirwa kurya, ukananirwa gusinzira kuko wabonye umuntu. Kandi witwa buri mu nzira ijya mu ijuru wumva ushaka ijuru. Abana ba Penina ni benshi. Abana ba Penina ni benshi. Ariko ijambo riravuga ngo yemwe b'imitima ibiri nimutere hejuru cyane murire muboroge. Turasomye hano mu Magalatiya igice cya 4 umurongo wa 22 ngo kuko byanditswe ngo ishime ngumbi itabyara, tera hejuru uvuga cyane, tabaza. Nibyo ukwiriye kwishimira Imana kuko hari byiguha, kuko ikikubikiye imbabazi. Ariko si ukwishimira Imana gusa, ahubwo tera hejuru uvuga cyane, utabaze, umbwira Imana uti Mana ko abana b'inyungwakazi ari benshi, ko izi ngeso za kamere zishaka ko zikaba arizo ziri kuba nyinshi muri jyewe, ntabara ntabwo nakwikiza. Yari afite abagore 2. Ikibazo ni iki wowe urarizwa n'iki? Wakagombye kuburizwa nuko abana b'inyungwakazi ari benshi muri wowe. Wakagombye kuburizwa nuko inkundwakazi itaramukwa, umutima w'umwuka utaramukwa muri wowe ngo ubyare gukiranuka, ngo ubyare kugira neza, ngo ubyare ingeso nziza, ubyare amahoro. Wabuze amahoro muri wowe kuko nta mahoro ababyaha ni Uwiteka avuga. Ibyaha byabaye byinshi, abana b'inyungwakazi nibo benshi. Ariko birababaje uyu munsi wa none kubona abana b'inyungwakazi baba benshi muri wowe, imirimo ya kamere ikaba myinshi muri wowe, ariko ukaba utaratera hejuru ngo utabaze Imana. Ahubwo ukitsindishiriza, ukihesha amahoro ngo nta kibazo ubwo ndirimba muri korari, ngo muri Imana ngo hari uko izabigenza, ubwo ndi umudiyakoni, ubwo ndi umukuru w'itoro, ubwo ndi umupasitoro. Nshuti muvandimwe, ijambo ry'Imana rirakubwira ngo kubera ko abana b'inyungwakazi ari benshi, tera hejuru uvuga cyane, utabaza Imana. Imana ntabwo izigera ikiza umuntu udafite icyo yitayeho. Keretse umuntu wabazwa ko abazwa n'uko ari, akarira agatabaza, akamenya ko atandukanyijwe n'Imana. Urarizwa n'iki uyu munsi wa none? Aho kugira ngo urizwa n'uko abana b'inyungwakazi muri wari benshi, urarizwa n'uko wabuze ibyo kurya. Kandi nubwo urabibura n'ubundi byuzuye muri stock. Urarizwa no kurarikira iby'isi. Urarizwa n'iki? Umvuga ijambo ry'Imana ritubwira ngo kandi yari afite abagore 2, umwe yitwaga Hana, undi yitwaga Penina, niwe wari ubyaye. Uyu mugore Penina w'inyungwakazi niwe wari ubyaye, ariko Hana yari ingumba. Uwo mugabo yajyaga mu mudugudu wabo ku mwaka utashye akagishiro gusenga no gutambira Uwiteka nyiringaye ibitambo. Umurongo wa 4,
umunsi Elukana yatambaga ibitambo yendaga imigabane akayiha umugore we Penina n'abahungu be n'abakobwa be. Ubirabaje umunsi wa none kutanga ibitambo, ugatanga amafaranga, amaturo, ugatanga icyacumi, ugatanga ibitambo byo kuririmba, ugatanga ibitambo byo kujya mu masengesho, ariko ukaba ugihaza abana b'inyungwakazi, ukabahagisha kureba amafilime, ukabahagisha kumva indirimbo z'isi, ukabahagisha kwifatanya n'ab'isi, ukabahagisha kunezeza kamere. Ngo yahaga imigabane abakobwa be, Hana n'abakobwa be, uranezeza kamere n'imirimo yayo. Nyamara nubwo bimeze gutyo, Elukana atandukanye na benshi muri iki gihe cya none, cyangwa se nahuye n'abandi nanone bamwe bafite umutima. Umurongo wa 5 ngo Hana yamuhaga imigabane 2 kuko yamukundaga. Afite umutima ukunda iby'umwuka, afite umutima ukunda Hana cyawe ku kibazo Hana ngo ntabwo aramukwa n'ingumba. Umurongo wa 6 kandi mukeba we yajyaga mubabaza cyane akamutera agahinda kuko Uwiteka yari yaramuzibye inda. Urarizwa n'iki wowe? Mbese wowe uterwa n'agahinda nuko umutima w'umwuka muri wowe udafite iby'umwuka udafite umwanya muri wowe? Mbese wowe uterwa agahinda nuko muri wowe imirimo ya kamere igenda ishobora kwigaragaza? Cyangwa ubabajwe nuko abantu bakwanga? Ugasanga umuntu yababaye, yananiwe kurya, yananiwe gusinzira, ngo abaturanyi banjye ngo baranyanga. Yesu se bamwanze gakeya? Oya ngo baramvuze, n'abarakuvuze na Yesu baramuvuze. Ntabwo aricyo cyakaguhangayikishije. Wakagombye kumenya ikintu cyahangayikishije Hana, akaba aricyo kiguhangayikisha. Igihangayikishije umwuka w'Imana ni ukubona umwana w'umuhungu. Hana yarahangayikishijwe no kubona umwana w'umuhungu. Umva uko yavuze ku murongo wa 11, murongo wa 10, ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda, arira cyane, ahiga umuhigo, aravuga ati Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka ntunyibagirwe, ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka we iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha nikizamugera ku mutwe, azaba umunaziri. Yarahangayikishijwe no kubona umwana w'umuhungu. Uyu mwana w'umuhungu ntabwo aravukira mu mibereho yawe. Umva uko Yesaya yavuze. Yesaya igice cya 9. Yesaya igice cya 9 turasoma ku murongo wa 5 haranditse ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, azitwa umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Gutegeka kwe n'amahoro bizagwira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe bitagira iherezo, kugira ngo bukomeze bushyigikize guca imanza zitabera no gukiranuka, uhere none ukageza iteka ryose. Ibyo ngibyo Uwiteka Nyiringabo azabisohoresha umwete we. Umva umwana w'umuhungu, ariko umwana w'umuhungu. Ikibazo ni iki ngiki. Mbese wowe uyu munsi urarizwa n'iki? Urarizwa nuko watsinzwe amasomo yawe mu ishuri, nyamara ntabwo ufite umwana w'umuhungu. Urarizwa nuko kanaka yakurushije, nyamara ntabwo ufite umwana w'umuhungu. Bibiliya tubwira ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gucyanuka kwayo, ibindi muzagenza muti? Muzabyongererwa. Ibindi muzabyongererwa. Birababaje ko uyu munsi wa none abantu benshi barimo bararizwa n'inyongera aho kurizwa n'ubwami bw'Imana no gucyanuka kwayo. Hana yarazi kurira icyo akwiriye kurira icyo ari cyo. Ararira, arababara, arahangayika, ariko arashaka kimwe, arashaka umwana w'umuhungu. Arashaka umwana w'umuhungu. Abana b'inyungwakazi ni benshi. Ngo yajyaga aterwa agahinda nuko abana b'inyungwakazi ari benshi. Twasomye ku murongo wa 6 ngo mukeba we yajyaga amubaza cyane akamutera agahinda. Uko umugabo yagenzaga uko umwaka utashye, kandi iyo yajyaga mu nzu y'Uwiteka, amagambo nashakaga ngo kandi iyo yajyaga mu nzu y'Uwiteka, mukeba we yamubabazaga atyo, nicyo cyamubuzaga kurya, cyamurizaga akanga kurya. Uko yajyaga mu nzu y'Uwiteka, mukeba akamubabaza. Uyu ni umuntu ujya imbere y'Imana
uko ajya imbere y'Imana akarabukwa, agahishurirwa umutima wa kamere, agahishurirwa uburyo kamere we ariyo yera ingeso nyinshi, irabyara abana benshi, ariko umutima w'umwuka ni ingumba, maze ngo bikamubabaza bikamubuza kurya. Birabaje umunsi wa none yuko iyi nyungwakazi umutima wibwira ko udakunda ndetse uvuga ko wanga ibyaha, ariko niho ubyara abana benshi, ibyaha bikagenda bikaba byinshi, ariko ntabwo urabuzwa kurya nabyo, ubuzwa kurya na bizinesi zawe, ubuzwa kurya ngo nuko bakuvuze, ubuzwa kurya nuko ushaka ibigutunga, ukabuzwa kurya no kureba filime. Uzi ko umuntu areba filime akabura umwanya wo kurya akaratariye. Urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Hana we ngo uko yajyaga mu nzu y'Uwiteka mukeba we yaramubabazaga akamushinyagurira, nta n'akantu ugira, nta n'urukundo ugira, nta n'amahoro ufite, akamushinyagurira, dore nta kantu ugira. Ngo nicyo cyatumaga Hana ngo arira akanga kurya. Maze umugabo aramubaza ati urarizwa n'iki Hana? Niki kikubuza kurya kandi kigwagari ku mutima? Hari undi wigeze kubwirwa aya magambo, nawe yashakaga uyu mwana w'umuhungu witwa Mariya. Kristo bwo yaramaze kuzuka, Mariya agiye kugitura mushaka, maze ngo yarari mu gashyamba arira, abona umutware abona Yesu ajya abona umutware w'agashyamba, ngo amujya imbere arira ati mutware mbwira aho wamushyize nanjye mukureyo. Ariko Yesu amubaza turarizwa n'iki Mariya? Iki kibazo nawe kirakubaza uyu munsi, urarizwa n'iki? Mariya yashakaga Yesu, Hana yashakaga umwana w'umuhungu. Wowe urarizwa n'iki uyu munsi wa none? Nuko bamaze kurya no kunywa, Hana haguruka aho bari bari Shilo, yariye se byibuze, bariya ngo ananirwa kurya, ananirwa kunywa, afite intimba mu mutima, afite agahinda, arababaye, arashavuye. Ariko Bibiliya iravuga ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Ntabwo ari abashavura bashaka imyenda yo kwambara, ntabwo ari abashavura bashaka inkweto zo gusimburanya, ntabwo ari abashavura kuko babuze amafaranga yo kujya muri sabo, ntabwo ari abashavura kuko babuze amafaranga yo kwishyura abana ishuri, ntabwo ari abashavura kuko babuze igitenge, amafaranga yo kugura umugore igitenge, ntabwo ari abashavura kubera iby'isi bigaragara, ahubwo n'abafite umutima umenetse, ubabaye, ushenjaguritse, ubabajwe nuko ufite ibyaha. Mu gitabo cy'Abahirwa n'abandi page 12 haranditse ngo uwo Kristo agira imbabazi abanza gutuma ababazwa n'ibyaha bye, maze akaba ari umurimo w'Umwuka wera kumwemeza icyaha. Abantu bafite imitima yamaze kwemezwa n'Umwuka w'Imana babona ko ari nta cyiza bagira muri bo, babona yuko ibyo bigeze gukora byose bivanze n'inarijye n'icyaha. N'abahungu n'abakobwa ba Penina b'inyungwakazi bahagarara kure cyane nka wa mukene w'umukoresha w'ikoro, ntibatinyuke no kureba hejuru, bagataka bati Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Bagataka, tera hejuru uvuga cyane, kuko abana b'inyungwakazi ari benshi. Ngo Kristo atuma umuntu abanza kubabazwa n'ibyaha bye kugira ngo amugirire imbabazi, akaba ari umurimo w'Umwuka wera kumwemeza iby'icyaha. Ngo akabona ko muri we nta cyiza yigeze akora, muri we icyarimo gusa niba abana b'inyungwakazi n'ingeso za kamere. Umva nanone uko handitse ahangaha kujya ku ipaji 13 ngo hahirwa abashavuye kuko aribo bazahozwa. Gushavura kuvugwa ahangaha ni agahinda nyakuri k'umutima ubabajwe n'icyaha. Wowe ubabajwe n'iki? Urarizwa n'iki? Sanga umuntu arababaye rwose, ndetse rwose akananirwa kurya, akarya bitamwe amarira ngo bamuvuze nabi. Ntabwo Yesu bamuvuze gake, ndetse bageze n'ubwo bamwitabize buri mutware wa dayimoni. Gushavura kuvugwa ni agahinda nyakuri k'umutima ubabajwe n'icyaha. Yesu aravuga ati nanjye nimanikwa hejuru y'isi
nzireherezaho abantu bose. Igihe umuntu arehejwe ngo arebe Yesu amanitse ku musaraba, asobanukirwa neza n'icyaha cy'umuntu, abona yuko ari icyaha cyabaje umwami w'icyubahiro kikamubambisha, abona yuko nubwo yakundwaga akagirirwa neza bitavugwa, yari inkundwakazi. Yesu yamugize inkundwakazi, aramukundwa mugira neza bitavugwa, ariko we yakomeje kubaho ari indashima n'umugome, akajya agaburira gusa inyungwakazi. Yaretse inshuti ye nziza maze akerensa impano iruta izindi zose zo mu ijuru. Ubwo ababambishije umwana w'Imana ubwa kabiri, kandi yongera gucumita wa mutima ukivirirana kandi washenjaguritse. Inyenga y'ibyaha icuza umwijima kandi ndende yamutandukanije n'Imana, ndetse agashavura afite umutima umenetse. Abashavura batyo bazahozwa. Hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Ushavuzwa n'iki? Urarizwa n'iki? N'iki kiguhagaritse umutima? Mariya yarashavuye ari mu gashyamba arira kubera ko yashakaga Yesu. Hana yarashavuye arira kubera ko yashakaga umwana w'umuhungu. Wowe uyu munsi wa none urizwa n'iki? Ushavujwe n'iki? Shavujwe nuko ngo boyfriend wawe yakwanze kandi yaragiye kuza kugukuramwo amenyo nawe no umva. Urazwa nuko umugabo wawe atakwitayeho, ariko nawe ntabwo witaye kuri Kristo. Urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Imana itwereka igicumuro cyacu kugira ngo tubone uko duhungira kuri Kristo, kandi kugira ngo tubaturirwe muri we ububata bw'icyaha, maze twishimire mu mudendezo w'abantu b'Imana. Tuba dukwiriye kuza ku musaraba dufite umutima ushenjaguritse by'ukuri, maze tukahasiga imitwaro yacu. Urarizwa n'iki umunsi wa none wowe? Umva uko ijambo ry'Imana rivuga. Uwifuzwe byose page 246 mu cyiciro kivuga ngo ikibwirizwa cyo ku musozi. Haranditse ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Aya magambo ya Kristo ntavuga ko mu marira ubwayo harimo ubushobozi bwo guhanagura icyaha. Oya, ntabwo mu marira ubwayo harimo ubushobozi bwo guhanagura icyaha. Ntahabanya na gato n'abashaka kwigira uko batari cyangwa se bakibombarika. Oya, rwose ugasanga umuntu yihandishije imibabaro, aragenda ahengetse umutwe nk'umuberanya, nuko akavuga akajwi koroheje, ntabwo ari cyo ngicyo Yesu yerekejeho. Ntabwo mu bitekerezo by'umwigisha yavugaga ibyo kugaragaza umubabaro n'ishavu cyangwa se kugira amaganya. Nubwo tubabazwa n'ibyaha byacu, tugomba kunezezwa nuko dufite umudendezo wo ko tubasha kuba abana b'Imana. Nicyo cyatumye handitse handi mu Bagalatiya 4:27 ngo byaranditswe ngo ishime ngumbi itabyara, ariko si ukwishima gusa, ahubwo ngo unatere hejuru utabaza. Tugomba kwishimira ko dufite umudendezo wo kuba twabana b'Imana kubw'igitambo cya Kristo, ariko tugatera hejuru tugatabaza twishyuza amasezerano y'Imana, tugatera hejuru tugatabaza kuko twireba muri twebwe tugasanga abana b'inyungwakazi ari bo benshi. Duhora tubabazwa n'ibyaha n'ibikorwa byacu bibi, ariko bitewe nuko ingaruka yabyo atari nziza. Uko siko kwihana nyakuri. Gushavuzwa n'icyaha bivuye ku mutima ni ingaruka y'igikorwa cy'Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe umenyekanisha ubugoryi bw'umutima utaritaye ku Mukiza, maze ukamutera agahinda. Kandi Umwuka Wera niwe uducyamuruka tugeza munsi y'umusaraba ngo twihane. Umuntu agasobanukirwa nuko atitaye ku Mukiza, agasobanukirwa yuko ibyaha byari byabambishije umwana w'Imana. Buri cyaha cyose cyongera kumutera ibindi bikomeye. Iyo twitegereje twacumise, turizwa n'ibyaha byatumye agirirwa nabatyo. Amarira nkayo atera kwanga icyaha. Ikibazo ni iki? Wowe urarizwa n'iki? Wowe urarizwa n'iki? Hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa.
amarira nk'ayo ngayo y'umuntu ubabazwa nuko ibyaha bye byashenjaguye umukiza, agasobanukirwa yuko ibyaha bye byabambishije umwana w'Imana, agasobanukirwa urubanza afitanye n'umwana w'Imana rw'amaraso y'umwana w'Imana, akajya imbere n'Imana n'umutima umenetse ushenjaguritse, ngo amarira nk'ayo ngayo yatera kwanga icyaha. Wowe amarira yawe atera kwanga iki? Ahubwo uzasanga inshuro nyinshi urira amarira atera kwanga iby'Imana. Urarizwa n'iki? Abantu b'isi umubabaro babonamo intege nke, nyamara biriya mpamvu iyo ni imbaraga ihuza umutima wiharanye n'Imana ishobora byose mu buryo bukomeye. Iyo mbaraga yerekana ko abamarayika b'Imana bazana mu mutima ubuntu yari yaratakaje kubera kwinangira n'igicumuro. Amarira yo kwihana ni nk'ibitonyanga by'imvura bikurikirana no kurabagirana kw'izuba ryo gukiranuka. Ikibazo wowe urarizwa n'iki? Birababaje ko uyu munsi wa none hari abantu bo mu itorero babona umuntu akozweho muri ubu buryo, ahubwo bakarizwa nuko bavuga ngo yayobye. Umva uko inyandiko ivuga. Inyandiko z'ibanze paje 105 haranditse ngo muri iki gihe iyo hagize umuntu wifuza Imana cyane, akaba afitiye inzara n'inyota ubutungane, maze Imana ikamuha kumva agezweho n'imbaraga yayo kandi igahaza ubugingo bwe ikoresheje gusakaza urukundo rwayo mu mutima we, iyo bene uwo muntu ahaye Imana ikuzo kubwo kwisingiza, akenshi babizera gito bavuga ko bategereje kugaruka k'umukiza, bamufata nk'aho yashutswe, maze bakamugerekaho ko yataye ubwenge kandi ko afite imyuka mibi. Ni imyuka y'abadayimoni. Nitunyagira agahinda kameze kuriya, ariko agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa. Ataragahinda umuntu yihangishijemo, ahubwo ababajwe by'ukuri nuko yahemukiye Imana, ari ukwemezwa n'umwuka wera iby'icyaha cye. Abababara bagashavura muri ubwo buryo ngo bazahozwa. Ngo nitaho n'umukene ufite umutima umenetse, agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye. Urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Ngo nuko bamaze kurya no kunywa, hanahaguruka aho bari bari i Shilo. We yariye? Ntabwo yariye. Yanyoye? Ntacyo yanyoye. Ntacyo ashyira mu kanwa, ntacyo akoza mu kanwa, nta kunywa, nta kurya. Yifitiye agahinda ko nta mwana w'umuhungu afite. Yifitiye agahinda ko abana b'inyungwakazi ari benshi kandi bahora bamushinyagurira ngo nta kana ugira, dore nta rukundo, dore nta mahoro, dore nta kugira neza, dore icyo ufite gusa n'ibyaha, nta cyiza na kimwe kiboneka muri wowe. Afite ako gahinda ku buryo bimubuza kurya, bikamubuza kunywa, nuko arahaguruka. Umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'Uwiteka, ariko Hana yasenganaga agahinda Uwiteka agahinda, arira cyane, ahigumirwa ashaka umwana w'umuhungu. Twayibonye umurongo wa 12. Nuko akomeza gusenga atyo ari imbere y'Uwiteka. Hariho abantu bagira uyu mutima, nuko akawugira by'akanya gato, akajya imbere y'Imana agasenga, yarangiza agahita yongera akibuka iby'isi bikamutwara umutima, agasenga akanya gato. Hana we yakomeje gusenga, akomeza gusenga atyo, ati Mana, ati numva umwana w'umuhungu, kugeza igihe ahamirijwe mu mutima yuko umwana w'umuhungu Imana imuhaye isezerano. Umva uko inyandiko ivuga. Imigani ya Kristo, Imigani ya Kristo igitabo cya mbere paje 37 baranditse ngo tugomba kugira ibyiringiro bishyitse mu Mana. Nakagingo kavuga ngo impamvu amasengesho amwe agasubizwa. Tugomba kugira ibyiringiro bishyitse mu Mana. Kenshi itinda kudusubiza igira ngo igerageze kwizera kwacu, cyangwa ishaka kureba ko icyo dusabye tugikeneye koko. Ikeneye ubukene bwo mu mitima yacu, kugaragaza ko tubikeneye koko. Kuko nkuko byanditswe, ntabwo wafata ibyo kurya by'abana ngo ujugunye imbere y'imbwa. Ntabwo ijambo ry'Imana, ntabwo agakiza k'Imana kajugunyirwa abantu bose batabishaka, batabyitayeho. Igihe tumaze kuyisaba
ariko ayo magambo reka nyasubiremo ngo kenshi itinda kudusubiza igira ngo gerageze kwizera kwacu, ariko nubwo bimeze bityo tugomba kugira ibyiringiro bishyitse mu Mana igihe tumaze kuyisaba nk'uko ijambo ryayo rivuga. Tugomba kwizera isezerano ryayo, tugategereza icyo twayisabye twizeye. Hari abavuga rero ngo barizeye bakigira mu bindi, mbese ni ugutegereza twiyicariye, ni ugutegereza ntacyo twitayeho. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana iduha amabwiriza yo guhora tuyisaba. Usaba agomba kwihangana ntadohoke, kuko igihe kigeze ahabwa ibyo yasabye. Bisaba kutadohoka, umuntu agakomeza agatitiza akaba imbere y'Imana. Ariko bamwe bafite kwizera gupfuye, iyo niyo mpamvu batabona iby'imbaraga z'Imana zikora. Baragambirira ndetse bagakora, ariko bagasenga rimwe na rimwe kandi ntibizere Imana bihagije. Bibwira ko bafite kwizera, ariko kwizera kwabo ni ubushyuhe bw'igihe gito gusa. Ntibihanganira gutegereza igisubizo kivuye ku Uwiteka. Nuko rwose akaba yanababarakarizwa nuko ashaka kugirirwa neza n'Uwiteka, ariko mu kandi kanya akabivamo agasubira kujya kurizwa n'iby'isi, n'iby'akanya gato bishira. Wowe urarizwa n'iki? Ariko wakwibaza ni ukubera iki Imana rimwe na rimwe itinda kudusubiza? Ni ukubera iki Imana isaba ko dutinda imbere yayo dusenga? Igisubizo kiravuga ngo nuko uko dusaba tutadohoka kandi twizeye, niko turushaho kugirana ubumwe na Kristo. Uruhare rwacu rero no gusenga no kwizera. Imana ibishaka ko tugirana ubumwe na Kristo, ishaka ko tugirana ubumwe na Kristo. Ngo komeza usabe Data wa twese mu izina rya Yesu. Twacumuye ku Mana, nta cyizere gikwiriye kuduha, ariko iyo tuyisanze twicuza icyaha cyacu, yarirahiye yuko izumva gutaka kwacu. Icyubahiro cy'intebe yayo ikigaragariza mu gusohoza ijambo ryayo. Abamushaka bose bazamubona, abakomanga bose bazakingurirwa. Ntazigera yinuba avuga ati mwimbuza amahoro urugi rurakinze. Ntabazahakanira avuga ko nta bufasha amufitiye. Ngo bona nubwo haba mu gicuku. Nuko Hana akomeza gusenga atyo ari imbere y'Uwiteka. Ikintu kibabaje rero, Eli yitegereza umunwa we, kandi muri uwo mwanya Hana yasabiraga mu mutima we, iminwa ye ikanyeganyega, ariko ijwi rye ntirihinguke. Ngo kuko umuntu uri imbere y'Imana mu rwiherero akwiriye gusenga. Ntabwo akwiriye gusenga ngo ijwi risohoke hanze. Ntabwo ufite kumyamatsiko gukwiriye kumva ibyo asenga. Nuko Eli ngo nicyo cyatumye yibwira yuko Hana yasinze. Nuko Eli aramubaza ati uzageza aho isindwe ryawe? Mbese waretse vino yawe? Uko niko bimera inshuro nyinshi. Abitwa ngo bayoboye umurimo w'Imana babona abantu batsinzwe mu mitima yabo, bakabona abantu bashaka Uwiteka n'umutima wabo wose, bafite imitima imenetse iniha, maze bakabatekereza ko bayobye, bakabatekereza ko basinzihira. Nuko Hana aramusubiza ati ashwida databuja, ndi umugore ufite umutima ubabaye. Ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose, ahubwo nsutse imbere y'Uwiteka amaganya mu mutima wanjye. Ntukeke yuko umuja wawe ari umukobwa w'ikigoryi, kuko ibyo navuze kugeza ubu nabitewe n'amaganya kandi n'agashinyaguro bikabije. Eli mu mwanya arimo atekereza yuko Hana ari umukobwa w'umupfapfa, ngo ndetse ngo w'ikigoryi, unywa inzoga agasinda. Ariko Hana we ntabwo ariko bimeze, ahubwo afite agahinda mu mutima. Nta mwana w'umuhungu afite agahinda mu mutima. Inyungwakazi, abana b'inyungwakazi ni benshi muri we. Ibyaha byamubanye byinshi, ingeso za kamere zibona ari nyinshi muri we. Afite agahinda mu mutima, ngo asutse amaganya imbere y'Uwiteka. Umva uko mu maganya ya Yeremiya handitse. Amaganya ya Yeremiya igice cya 2 hari amagambo akomeye. Ku murongo wa 19 haranditse ngo haguruka uboroge mu ijoro, uhereye igihe batangirira izamu, usuka umutima wawe nk'amazi imbere y'Uwiteka,
umutegere ibiganza kubw'abana amagara y'abana bawe bato barembejwe n'inzara mu mahuriro y'inzira zose. Umurongo wa 20, igihe gisohoye Hana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli kuko namusabye Uwiteka. Yashatse umwana w'umuhungu, asuka umutima we nk'amazi imbere y'Uwiteka, asuka amaganya imbere y'Uwiteka, kandi Uwiteka yumva gusenga kwe, nuko aramubabarira amuha umwana w'umuhungu. Uyu munsi wowe urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Nuko Hana arishima, ubonye umwana w'umuhungu arishima. Igice cya 2 umurongo wa 1, maze Hana arasenga ati umutima wanjye wishimira Uwiteka, ihembe ryanjye rikizwe hejuru n'Uwiteka, akanwa kanjye kagukiye ku banzi banjye, kuko nejejwe n'agakiza kawe. Nta wera nk'Uwiteka, kuko nta yindi mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Ntimukongeye kuvuga iby'ubwibone. Umva, babana b'inyungwakazi baribonaga akishyira hejuru bakavuga ngo nta kantu ufite. Nuko ati ntimukongeye kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo, ntimukabanya agasuzuguro mu byo muvuga. Umurongo wa 4, imiheto y'intwari iravunaguritse. Abonye umwana w'umuhungu, imiheto y'intwari iravunaguritse, kandi abasitaye bakenyerana imbaraga. Abari abakungu baca inshuro, kandi abari abashonje baradamaraye, ndetse uwari ingumba yabyaye 7. Iki nicyo gikenewe. Umva umutima unejejwe nuko umwana w'umuhungu yabonetse. Reka mabwire ikintu gikomeye. Umurongo wa 6 hano uravuga ngo Uwiteka arica agakiza, ashyira ikuzimu agakurayo. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Ntawe akiza atabanje kumwica, ntawe ashyira hejuru atabanje kumucisha bugufi, ntawe akenura atabanje kumukenesha, ntawe akura ashyira hejuru atabanje kumushyira ikuzimu, ngo amushyira ikuzimu agakurayo. Umuntu abanza gusobanukirwa n'ubugoryi bwe, agatsindwa umutima we, akagira umutima, akarira ashaka umwana w'umuhungu, kandi igihe kigeze aramuhabwa. Mbese wowe urarizwa n'iki? Reka Umwami dufashe ngo twe kubabarizwa n'ibyaka kanya gato bishira, ahubwo tuzwe nuko dushaka umwana w'umuhungu, maze ubutware bwo ku bitugu bye abe umujyanama n'igitangaza n'Imana ikomeye mu mibereho yacu, abe umwami w'amahoro ariko mu mibereho yacu. Nibyo ngusaba nanjye nisaba mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data wera, twongeye kugushima yuko waduhaye Kristo ngo abincunguye ibyaha byacu, kandi Mwami turaguseye kugira ngo wongeye kuduha Umwuka wera ngo atsinde imitima ya buri mwana wawe wese wumvise iri jambo, atsinde umutima we mutere gushaka no kwifuza gukizwa nawe, ngo nitubona umwana w'umuhungu akamutwara mu mibereho yacu, akaba umujyanama ukomeye, Imana ikomeye, igitangaza, umwami w'amahoro mu mibereho yacu. Izina rye rihabwe icyubahiro. Turi gushimiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.